Padiri mukuru wacu twishimira, karibu padiri. Ba sacerdoti ba Kristo bavandimwe Yesu Kristo akuzwe. Murakagira Imana. Twishimiye kubana namwe mwese kuri uno mugoroba. Turimo kwiziza umutagatifu Cecilia umurinzi w'abaririmbyi. Tukagira n'iki gitaramo gikomeye cyane kiyogeza butumwa rya Kiliziya twese tubarizwamo. Turabashimira rero buri wese wabashije kugera hano ndetse n'abari mu nzira baza. Ntiturambirwe, murabona ko ibyo twateguriwe ari byiza. Uko byigira imbere niko bigenda biryoha kurushaho. Igitaramo nk'iki kiba kimeze nka divayi. Abanywi ba divayi burya ngo iryoha ishaje ikuze imaze igihe. Ubu rero uko kigenda kigira inyuma niko kigenda kiryoha kurushaho. Muri bwa bukwe bw'ikana ka Galileya, umutegeka w'ubukwe yavuze ati ubundi barabanza bagatanga divayi ibishye nyuma bakaza kuzana iryoshye nyuma abantu bamaze kubihirwa cyangwa kuryoherwa gusamara. Turishimye cyane rero tugashimira abateguye iki gitaramo bose bakadufasha kubitegura ibyiza byose by'Imana n'ibyiza by'Imana tugiye guhimbaza ku buryo bw'umwihariko igikorwa gikomeye kikorerwamo cyo gushaka inkunga yo gufasha kuzuza santrali yacu ya Kibagabaga imaze igihe kirekire ifunze. Ariko twifuza ko uyu mwaka utarangira igifunze, uyu mwaka ugomba kurangira tuyisengeramo. Twarabyiyemeje kandi dukomeze tubyiyemeze. Hari wacu nuko tubizi, nta Kibagabaga, nta Remera, nta Samuduha, twese turi bene mugabo umwe. Ishyaka dufite ni ryo kubaka Kiliziya yacu, byaba ngombwa tukarenga n'imbibi za paruwasi yacu. Ndagira ngo rero mbashimire mwese kandi nshimire abafite izina rya Cecilia bose, mbifuriza umunsi mwiza wa mutagatifu wabo biyambaje. Byanze bikunze barahari, nta kuri imbaga ingana gutya yabura Cecilia. Ubwo rero tubifurije umunsi mwiza kandi namwe mwese tubifurije kunogerwa no kuryoherwa n'ibyiza by'Imana tugiye kwakira muri aka kanya muri iki gitaramo. Nyagasana bahe umugisha. Amashyi menshi cyane, arakoze cyane padiri. Menshi cyane, ariko rero reka nkubwire aya mashyi ni macya cyane, gira ngo bayahaye njye wakire. Muyongere, muyongere, muyongere.